Natinye nta kibazo ko ngeze ku masogisi ubu ndarangije nanjye ndahuze kuva mu gitondo ubu ndarangije ubwo ngeze ku masogisi ngeze ku masogisi nta kibazo ubu ndabirangije nanjye dore imyenda uriya si uwanjye uriya ni uwanjye ari hano sha ari hano kirabona ariko ubundi buriya akadogo yagiye he ati imana yaturemeye ibiryo we data we mana we ariko mana yaturemeye ibiryo byiza we wabona biriya ibiryo byanjye Yesu umwana ufite ikibero cyiza uzakora nzagurisha ya sambu ya modoka yanjye nzayita yewe data asa wari mu kiko murabona myaho ngaho uri kugira ikintu areba ariko nabi nyine urareba na nyine si ikintu nyine urareba umukore wari unamye hari mu kibazo mama na papa gusanze hari uhenereje hari sitasiyo base nyine urareba nyine numvaga nyine imitsi yinoze nyine yambaye nyende mu tuntu twa siporo ni ari guhenereje aho ngaho oya bose ni ukuri do nese navuze ko papa nyine wavuze ati dukora siporo oya ndashaka kumbwira icyo bari gukora nutakimbwira nawe ndibuvana mpaka papa ejo ni ukuri najya oya mbwira bazize sita nimubwira nyine ntabwo mvamo ndonaba nakumva ntabwo umwana mwiza dai ni ukuri uramureba vuga muke burya ni kwa mukozi wacu mwiza yego sha bananze ibyiza sha hako buriya akadogo kuva mu gitondo ntari namubona yaza nkafura yanika yari kuba atafashije kweri ubu se kadogo ari hehe akadogo yaza nkafura yanika ati yari kuba ngiriye neza ariko se bana noneho musigaye mwitoza izihe papa tuba turi mu myitozo turashaka kujyana ryarushanwa urumva bavuze ejo bundi bashaka igikombe ariko tuzagitwara wakazi nakubwira gukora wakarangije gufura wabirangije nabirangije okay ngaho igira igenda mvugane nawe bana ngo ngiki turashaka rwakwaza igikombe kikaza muri kino gipangu cyawe tuba turi mu masiporo yagutya ngoye noneho muri biriya nari mbonye mwari mufashe twunamye gutya zone zo kunama urumva mwirushanwa ryo kwiruka mba ndimo ndamutoza urumva turashaka zaba uwa mbere tuza tumeze gutya ushaka ko tuza tumera gutya
hata igikombe cya mbere kizana hano Ako se koko ni nibyo rwose ngaho gerageza uyereke ndebe baba tugere 1 2 3 icyo muzakeza nabibonye